Imana ni umukozi w'umuhanga. Imana irashoboye. Imana yimura imisozi itabimenye. Imana igigaruka. Imana igikuba amahirwe. Nawe ukavuga ijambo ngo nzi ko ishobora, kandi ntawe ubasha kurogoya ikiwe. Bya biragi biravuga. Baravuga rwose bageze mu wa kabiri segonderi. Imana igishyiraho akantu kitwa ngo n'ikindi gihe. Burya Imana nayo igitanga igikuta nuko ibitaba. Cagasuzuguro. Miliyoni 100 umuturage utari warigeze utungana na miliyoni 2. Aragenda ati bakubariye 100 ati yego nyine ni mumpereze. Baratangira kakamashini kabara bati ujye ureba neza bati miliyoni 10 bati hamaze ati ni 20 bati bageze kuri 50 ati nayo nayanjye ati twavuze ko ari 100 tuza. Agere kuri 60 nayanjye nayo se bati se mushake sekretari bamuturishije bati ntacyo nditonda. Agere kuri 80 abone wa murundo yarayafashe se ko yahise aterwa no gusara amafaranga. Agenda ari muri amafaranga. Ikintu nkundira Yesu uko asanze ibintu siko bisiga. Yabakijije ubumuga bwo kutavuga, ibaha n'ubwenge. Batijya kumvira abana amanota ntireka reka nibisanzwe ubwo nyine n'uwa mbere. Njya kubimira ku kigo bogaho nitwimutse nurumva ahantu twimukiye naho biga ntibirahabanya ati dufite imodoka. Niba ari Bugesera imodoka yacu zabasangayo. Aba bana bacu kuri iki kigo baduhesha agaciro mu karere ka Gasabo. Ugiye kujyanaho abantu. Shayi ni Imana nushaka kwikomera amashyi neza witonze. Iyi ni Imana wumvise. Iyi ni Imana igenda. Iyi ni Imana ivuga. Iyi ni Imana ikora. Iyi ni Imana ishobora byose. Tila ya somene fonetaya. Ibyo bakuvuga byo bitinyuma hariya. Mama w'abana ari najyaga mbaza inkweto. Nizankweto wazirebeye. Ntago za garderobe. Nese yapana ubu sigaye mubwira ningiye mu Mutara mu giterane cy'iminsi 2 nzagaruka ku wa mbere. Imyenda yanyu mwayiteguye. Sheri uzambara yiheshu. Ni sheri nzambara imwe y'icyatsi. Shushu waretse ngakurebera ya indi shu. Urazi Imana iyo yamanutse. Ninge mugabo wamvuga nabi akumva. Umva ikitenge gisubiramo kabiri. Uvuze sheri nguki? Dosiye yanjye yari yanditse nabi. Yesu ayibonye ahindura neza. Kavanamo sheke. Batituza batumugeni wacu nawe afite bakwe. Urumva uzasure cyangwa uzagire gute fite CD n'amafoto. Ubukwe butangira busoza ntabwo sinifashe nk'uwapfushe ntabwo napfushije. Batese mugeni yagerageje akabumba amenyo. Abanyambare bati ugerageza wikarume. Ushenguke inyuma. Batese ibintu byose bizaza amenyo yayanitse gutya. Nyashinyitse mo Kigali ntawe ugeze mbwa ngo ni nyashinyi ni nyabumbe mujye mumva inyuma. Hoya Imana zamura haleluya cyane. Haya dosine bo elai dostide voine grayi. Ndakwifuriza guhura nande. Wowe ufite ikibazo cyakuzanye umunsi wa none hano Ishiru. Tugiye guhamagara Imana mu kanya gato kagiye kuza. Uvana amaboko mu mufuka. Usohora ijwi ryawe nk'uko ringana. Ho rigera bariho rigarukiriza. Duhamagara Imana. Duhamagara iki? Duhamagara iki yemwe baririmbyi mwe? Haleluya.
iriya kote munayitondere, ndabonamo amaviza, ndabonamo buri indege, ndabonamo hari abanyimo kwitwara n'ibinyabiziga. Iriya kote yicare haruguru muyitondere. Iriya kote ndimo ndabona hari abatangiye kwitwara n'imodoka, batangiye ku mavatiri ari hasi ariko bizazigenda bizamuka. Ntangiye kubona. Haleluya, haleluya yemwe baroko. Hari ufite ikibyimba wicaye ahangaha, babwiye batugotegereza, ariko Imana yo mwijira kigukijije mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi we! Yo! Imana ishimwe! Ndakwifuriza guhura na Yesu. Uko azagusanga siko azagira gute? Siko azagusiga. Yahojeje amarira y'umupfakazi, amusubiza umwana wari wapfuye. Utarananiwe ibyo ngibyo, ibyawe bizamunanira. Ibyawe ni nk'ubufindo. Ndagusaba kongera kuzamura umwuka wo kwizera Imana ishobora byose. Tariki 23 z'ukwezi kwa karindwi mu 2005 kwa gatandatu niho samedi yanjye yageze. Ndashengererwa, wabaga hakurya ahangaha aho hose mu mashyamba, ukumva umwe abwiye undi yewe izagutabara izabanza inyureho. Uziko ari n'abantu bagira amagambo yatuma Imana ihaguruka. Hari umuntu ukubwira ukagira ngo wabwiye kandi abwiye Imana. Kandi abwiye iki? Arasenga, yarabatijwe, ni umukristo, afite icyo akora runaka mu murimo, ari izagutabara izabanza inyureho. Ako konyine Imana yahagurukira icyo. Ntukanga bakuninura mu buryo bw'imisengere yawe. Imana irabikora. Haleluya. Iranambagiza. Nkaraba umunsi umwe ndacya, nambara umunsi umwe ndaberwa. Ntabwo ijya ibikora iminsi ibiri, bikora umunsi. Haleluya. Toro ry'ishiro, haleluya. Muzamura ibiganza, haleluya. Hari abumva ko Imana yamanutse, haleluya. Hari abizeye ko bagiye kuhura n'Imana, haleluya. Hari abizeye ko igiye kubavanaho bari, haleluya cyane. Imana nishimwe. Nagezeyo nkaraba amazi ashyushye ntari nyaza. Cyane itara nimwe rihindura amabara, nkajya ngira gutya madamu tesuri mu bikini, ndimo ndera amabara y'iri tara. Ariko urwenya ngira. Ati niba ashatse umugabo, niba ashatse iki? Urumva? Ndamwejanisha nini, narashonje nawe urabibona, si ibyo bwirwa ati biryo birahari. Wimbwira ngo birahari, ndashaka kubona mbirya. Saa moya nararyaga, saa 2 nkarya, saa 3 nkarya, saa 4 nkarya, saa 5 nkarya, saa 6 nkarya, saa 7 nkarya. Madamu ati mwizina rya ni winokesha ntabwo ndi nyabingi. Hagatinda kubizana nkaba nagezeyo, no ndabizi ko babyarura nakoze akazi ko mu rugo. Ndarya ndahaga, murabona wagira ngo ni premier ministre. Izi ntabwo ari mibe, ni ingaruka z'ibiryo. Imana irahari cyangwa ntayihari? Ijya yica iperereza ry'abazimu. Mpura na Yesu, muramu wanjye ati ibipangu biriya biri imbere nyine uzajya ubikotora ubyishyuze, hazajya havamo umutsima wo kubatunga. Ni umuryango umwe warihagira igitanu turwasa ku kwezi. Uhembwa angahe ufite diplome? Ntiwarangije nibitse hariya. Imana ikora uko ishaka. Nangira kugenda mu mapangayi, ko mutinda kwishyura mujye mugerageza mwishyura hakiri kare. Itafari se nashyizeho uko yaje ndakuzi. Aya mazi ko acukura hariya mujye muri buryo kimugira. Uzi mutindi wakize amazi. Umutindi wakiza agenda njobora panga yumva bataramenyera uyu nawe none umana yanjye tuzamukizwa n'iki ko twaje gatuma mu mahoro.
niko yemwa iriya sabuni urabona yica urukuta. Ngenda ndebuzwa uko wakwigira byose biba byaturutse ku Uwiteka. Haleluya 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 haleluya. Uko wakwigira kose biba byaturutse ku Uwiteka. Imana inyicira abazimu ivanaho cya cyenda na yasuri ijugunya hariya. Aho narigeze nshaka kubivuga nasubiye gushima Imana iyo navuye. Bakima guhagarara ku ruhimbi ngo nushime umugeni wacu yagarutse, uwari hanze ahise yinjira, bose bari muri Mana we ariko Imana igira shakorodi nuko Imana igira ne wareba ukaba umuntu wakuvugaga uwo ari we. Muri hatari ukibaza ku buryo umuntu yaba yateraniye ngo naratanze ubuhamya batesetse mwagiye muvuga ibyabaye. Urusengero rwose rwazamura amaboko uti Imana warakoze. Etienne ubwo narasohotse ndashimye Imana. Banugira ni wowe ariko uhisuma gutya aka kanya. Ariko Mana nanjye byanyura bizi. Ibyanyura bizi. Iyo tabaye Etienne niyizi ujye ubivuga. Ariko Mana we njye mbona ibintu byawe bikanteragaye. Yesu yabwiye ba bantu ati mw'abafarisayo mwe b'indyarya. Mbere haba hanuka hameze nabi nyuma mugashyiraho akarangi. Imana igitubabarira, Imana izagutabara iko gusanze. Nushaka kugutabara igice nuko. Nushaka kugutabara ibyuzuye niko izabigusanze. Haleluya. Ariko icyo gihe abantu bose bashima Imana. Uyu mupfakazi agihura na Yesu amuzirira umwana baraho abashidikanyaga abavuga bati nabagiye guteza mbuti yaje tuza kujya gushyingura iyo dushyingura mu wundi mu buzima na nuhagarika ikiriba cyangwa se umurambo nibibaho none uyu nguyu yaratinyutse araduhagaritse bagiye kumva. Ariko ako kanya ahita akora ikibemeza. Yesu nagera iwawe azakora ikibemeza. Haleluya. Abakorera ikibemeza umwana arazuka amuhereza nyina. Ngo abaraho bose babibonye bashima Imana ubwabo barimo bihakanira barongera bashyiraho kuzuza bati hagati muri twe mu Yerusalemu yose harimo umuhanuzi. Iyo nkuru ngo yamamara Yudaya n'ahahereranye Yerusalemu hose. Yesu naza famiye izabimenya. Yesu naza za nshuti zabaye zigiyeyo zizagaruka. Yesu naza uzitsamura bavuge baturakire mama. Yesu naza sitasiyo ya mbere yo guhabwa gutumira ubukwe niwe izageraho. Yesu naza batabari barayoye inzira iziwawe bazahita bayimenya. Bazahita bagira bati kuko iyo yaje aranyuranya ashyiramo ikintu cyitwa iki kunyuranya. Yesu naza hari abantu bizeye ko Yesu agiye haleluya haleluya. Yesu naza azashyiramo ikinyuranyo. Yesu naza bazagukura ku mwanya w'inyuma batitambuka intebe yawe ngiyi nta soni. Ubwo nawe tunyitse kwicara inyuma hariya koko twagombaga kuza kukureba se cya gihe bari he? Haleluya. Imana impera abana kuvuga ndota inzozi nagiye shyiramo n'ubuhamya n'ijambo bw'Imana. Imana ni nziza. Imana ni umukozi w'umuhanga. Imana irashoboye. Imana yimura imisozi itabimenye. Imana igigaruka. Imana igikuba amahirwe. Nawe ukavuga ijambo ngo nzi ko ishobora kandi ntawe ubasha kurogoya ikiwe. Bya biragi biravuga.
baravuga rwose bageze mu wa kabiri segonderi. Tabaye wa kabiri wa mbere nibaharenza hafi aho. Ikintu nkundira Yesu uko asanze ibintu siko abisiga. Yabakijije ubumuga bwo kutavuga, ibaha n'ubwenge. Batijya kumvira abana amanota ntireka reka, ni ibisanzwe ubwo nyine n'uwa mbere. Njya kubimira ku kigo bigaho nitwimutse, nurumva ahantu twimukiye naho biga ntibirahabanya, dufite imodoka. Niba ari Bugesera, imodoka yacu izabasangayo. Aba bana bacu kuri iki kigo baduhesha agaciro mu karere ka Gasabo. Ugiye kujyanaho abantu. Ibintu zabajyaga bavuga ariko disi Imana nitanga byose. Ukunetse n'Imaneri yaramuhaye abana beza we. Iza kongeraho kuvuga. Byari igitego, bashaka ahantu hakwasa. Bagushakira ahantu hagusekura, ukabyumvirayo ugashirirayo ukabura ububwira. Ayumira nayo ucira. Ariko disi Imana yabimye kuvuga ni ibigoryi. Jari umuntu avuye muri Amerika ngo bamaze ukwezi bahageze bashaka, baje indirimbo ari Etienne, bakiri iyo Etienne ngo kubera ubuhamya n'ibiki byose ko bafite icyo kibazo nawe cy'abana b'abahungu b'inkurikirane. Batari kusema uyu mugabo ibyo avuga, aba bana baba baravuze, uwo mubyeyi afite igikomere ameza atya, isi yose arayifite. Barya abandi bareba, bakarya ari mu gutamarira. Tabana banjye ifura n'umukurikiye ansiye ubu nta jambo mu muryango, bavuga yuko ari mbeze ameza atya, we n'umugabo nawe aramukazi be bava yo. Bati noneho rero ngo n'ubugiye mu Rwanda ujye kuruhukira yangana stress n'ibiki byose, hanyuma genda ugura inzu ubutuye yubuyeyo, hanyuma uhe n'umugabo amahoro, abagarutse ku kazi ibi ntabwo twazabivamo. None se uhorana amarira n'ibiki byose n'ibiki. Nomero yanjye arayibura, sinzi ukuntu ejo ngo yayatse kuri himbaza barayimuha, bayimuha yarafatisha. Ati wati ni yabari wese, ati ni wowe se ni ngewe, ati foto tagize vatiri ni nayifashe naje. Ngera y'amarangi n'amarangi riri hari asiryo riri hari ya ninzi imeze gutya kane wagira ngo nizo bavuga mu ijuru tuzabamo. Hariho abantu bifite hanyuma rero usanga amarira aragira hara ni none se ati dore ngabari ntiyandamukije nyangize gute yahise ati dore ngabo. Ese ntibazavuga kuko se nibure n'iryari sigaranye umutima uragaruka. Ndagira ngo mwumva agaciro, burya hari igihe wumva ibigeragezo by'indi ukumva nubihaye imbaraga kuko bitakuriho. Abanyarwanda bajya bavuga ngo agaha kari kundi kagize gate. Umenya ikintu ko kibabaza wagikandagiyemo, umenya ko amagambo aryana nk'igisebe cy'umuvunzo. Rega na Bibiliya bivuga wariho abantu bagira amagambo nk'ay'igisebe cy'iki cy'umuvunzo. Kintu biratanzeho urugero, uzi bakuvuze ariko kuko cyo gikombe cyangwa uwo musozi utarawinjiramo, iyo tubivuga batari kubera nta bindi bavuga. Ariko hagaraga tukigereho bavuga bati uko ari indaya we ubyishake, usanga imyaka ishize nta nora kuvuga ati bite, nibitagusanga mu mbaraga zo gusenga uzarwana nk'urwa Petero. Ariko Imana nishimwe niyo muhoza wa byose. Imana nishimwe niyo muhoza wa byose. Ndamusengera mu buhamya tureba nampamagara babana ni Boazi muvugisha no mubyeyi, ndangije nabwagira gute nyerekana amafoto ndafite ahanga muri telefoni. Umubyeyi nasize bya bikomere bya biki byose yamarira yose, arambwira ati noneho ikintu kintangaje, utangira gusenga ati bakagira barike bakirukanka bakavuza induru bakinzira yose n'ibiki. Atariko ntabwo ushobora kubajyana mu rusengero bankoze isoni. Reka da n'abana nubwo abantu twaba turanga tubirenze bangaye turimo kwivugira bagira barike bagapfuka, bumva ko hari ikintu kindi kibarimo atariho. Kandi Imana ingiriye neza mpagera inkora ku maso, ni dore. Nagira
ngiye kubirota numva sibyo. Nibyo noneho urumva hari ikintu kirimo kugenda gisenyuka. Ndabasengera baratuza ntirese bagendaga ati nukuri ko Imana atavuga nge ndumiwe. Ati papa wagiye mu mujyi usanze ati none se ibi ni ibiki ko binteye ubwoba. Ati ko ndabasengera ntibazavuga. Bazagira bati mwe ngo agize irindwi undi agize ine. Ngewe umwe yari afite 8 undi ari 7 ari inkurikirane. Imana yambwiye ati bajyana ahantu mu mazi gutya runaka iyo zagitarama mu ruhango inzira z'Imana zirenga igihumbi uko mubyumva. Nkibaza Nyabugogo niba nta mazi ahari. Ariko Imana yakubwira ati mushumba wari biva uzaguhesha umugisha. Ariko se kumba mbona ndenga amazi yose ndagenda. Madame yari yamerekeje n'umushoferi twari twajyanye nari nkuko twaba tuziranye wafashije batari kusatsiye. Ubu nugiye kurunyanyagiza koko ni gute umwana w'imyaka 8 wikira gitara ngo iki ngo warose nimushyira mu mazi ndamwogesha yitabo araseka. Bajya baseka bagira ngo ibyo turimo ni ibintu bitumvikana. Bajya bavuga ati kabara abanyacyubahiro biricara kuva mu gitondo hoshya akazi hoshya akantu. Mbagejejeyo ndangije shyiramo ni mwamini narabirose. Nanjye mbira nka wa undi Yesu yabwiye turashaka gukira aho gusubiza ikibazo kimwe aratangira ati sifite avuga byinshi. Nanjye amazi ndagenda mana we narabirose mu matwi ndayabaha bakanywa. Yari umugezi utemba nkareba niba ari ntakanda karimo. Ya madame ahagaze gutya na wa mushoferi barimo baranyitegereza bameze bahagaze nk'abarozi. Uzi ibintu nahuye nabyo ntibari banaziranye n'ijoro uzanye n'umushoferi ariko bahita bankundaniraho. Ariko se mama wawe uri umugabo wawe. Ariko Yesu yarazi icyo ari bukore. Bwira umwegeranye ngo Yesu yarazi icyo ari bukore. Zamura haleluya cyane we. Yesu yarazi icyo ari bukore. Yesu azi icyo agiye gukora ku buzima bwawe. Yesu azi icyo agiye gukora kuri ubwo bushomeri bwawe. Yesu azi icyo agiye gukora muri ubwo bukode wabure n'ubwishyu. Ntayo madeni atayibagiwe. Ndumva Imana imanutse. Ndumva tugiye gusenga. Ndumva nagutse muri iri jambo n'abantu bateranye uyu munsi. Ndashaka kuwa 4 cyangwa se ku cyumweru kubyizera tambukana amashimwe ahangaha. Senga Imana idahindura, senga Imana idakora, senga Imana idashyiramo n'akantu kakanzu yatubwiye ngo hamwe n'ibitugerageze ngo nibura nzabaci n'akanzu tukabure yarakatwemereye. Nimuzi ko yatwemereye n'akanzu ngo nzabacira akanzu. Kari hehe wicaye kuki? Urumva tuzakwiye guhamagara Imana uyu mwanya. Haleluya. Ibintu bimeze riba nka dogiteri yasanga ahantu mu mazi akabaza ikibazo bati bira nibiki. Uriya mwana amaze imyaka 8 atavuga ngo Imana yaramubwiye ngo azamuzane muri aya mazi. Wabyigiye byo mu mutwe. Harya yagira gutya kangaye. Ariko byahishwe. Ako ngaje musoma byahishwe iki? Bisobanurirwa iki? Kugira ngo batirate iki? Myaka 8 ntanade bati burasari mu biki. Kuramo ijambo rimwe ngo guhura na Yesu. Uko abisize siko abisanga. Twari twahuriye mu nzo zarabimbwira. Fasho wa 2 nawe mushyizemo. Nawe ndoza turazana tugere Nyabugogo kuko nyina namubwiye ntindose yewe runaka na runaka bavuga nimbashyize mu mazi nibiki. Niyabyumva. Sha yankubise inkokora nziza y'ubuginga. Uzi ibintu nahuye nabyo. Zirota saa 9 ni mama bari maso. Ati nikizi ndose boze na yakino munambwira ngo nzabajyane ngo mu mazi ngo mboze amazi ngo bazahita bavuga. Kurya umugabo n'umugore baba baryamye aritonda neza n'inkokora n'uyu mudijya asubize ujye uve inyuma. Numva byo mbona ngo hubu. Z'ubuginga mandaziri Imana ko yari ibwiye ngewe yari ibwiye we. Hari igihe ujye uryiza ubuginga. No kutumva neza.
imyizerere si yo yanjye. Ariko ukagenda, Imana yarambwiye mvuye kwa Pastor Mushumba yamanu, uragenda uvuga iki? Kuba ari nabo bakuzirikira amasezerano bakayataba ahantu bakayazingira ahantu batirashana ngira rivuga Imana naribwiye twebwe nta narimwe yatubwira ati hishayo aho uzakwiba. Tugere Nyabugogo kuko yari yabyumvise ngo bazahita bavuga arihamagazwa Boaze ce wenda wa mushoferi batikwa nese ni mwatwungereje abana mu rugo mwatuma imodoka igongana ati hoye uri uvuga ngo urose ubuse baravuze ariko wagiye utuza ntuzi iki. Nariko bikuko Yesu yasibiye kwa Lazaro kane, ntukazane iby'Ibetaniya na Lazaro ngo ubyigiriranye n'ibyo. Nese si bimwe, si ijambo ry'Imana rimwe ahubwo urarutanze disi. Imana igutabara haburaho gato, ndetse no guseba wanagezemo. None se umupfakazi umwana we yari yapfuye, urusaku rwabanje se rwari rutoya. Ariko hashize icyumweru ngiye kubona mbona abana baravuze, abana baravuga. Kubitira Imana amashyi, komera Imana amashyi we. Habanje umukuru avuganye na dahari. Iki se urashaka kumbwira iki? Sinzi aho yari yazindukiye nuko byari bimeze bityo, aho bamubwiraga icyumba niyo havaga. Dore ko mukunda ngo aba iravuze. Umugore aramuzindukiye, mama uracyaryamye? Saa 12 tugiye kwa Samweli hirya ku ikoni Masaka, ngo hari umuhanuzi ngo arareba karebanamo, agenda atanihumuye. Umukozi twateye vota twari tumaranye umwaka, ambera umwana mwiza amaze amezi 3, bamujya mu matwi batara nawe uhamara 2. Arababwira ati mvaremba bwiri, ngewe ntago naje kurunguruka muhoza abantu, naje gukora amafaranga mu mbabarire. Haragenda arabikunda, nabyo biramukunda. Yaba kubura kimwe kigafata ijipo iburyo ikindi ibumoso, umva aho yabaga niho byabaga biri. Naragize ubwoba yuko amavuta azabotsa. Murasenga Imana nti devote ntiwagiye ndihumura ndabareba. Agira umutima wo kubakunda aho ari, Imana igimuha umugisha. Agiye koza ibyombo, amatasi, amadongo, ibirahure yakusanyirije muri rwa rubasi runini, agera imbere ya robine. Wa mwana mukuru agiye kumva yumve ati Devo ndashaka amata. Ndabatangariza ko tugiye guhamagara Imana aka kanya. Ndabatangariza ko tugiye guhamagara Imana aka kanya. Ibintu birahindutse mushumba wanjye, ibintu birahindutse. Tugiye guhamagara Imana. Hari imisozi tugiye kwimura Imana tugiye kubwira Imana yigizeyo. Imana ivugisha ibiragira umva ibyawe bigezeho byagenda bite. Imana yazuye akana ka Yayiro kumupfakazi, karangije byarangiye, bagiye gushyira Rusororo cyangwa Nyamirambo. Hagahura n'abakikura ati mushyire hasi, kakagarura ubuzima. Ndumva afite kwaguka muri iri jambo, ndumva afite kwizera. Nutizera ndakwizerera, nudasenga ndagusengera. Ndagira ngo ubwire ngo ndashaka amashimwe hano kuwa 4, kandi muzabera Imana indyarye. Zamura haleluya cyane. Topite serevone tayazebo shenevone tay. Nuburwayi urabusiga hano uyu munsi. Ni randevu uzajya kubwira ati ndabona ntabyo mbona. Ndumva shaka guhagarara mu ijambo ry'Imana ishobora byose. Unyemerere duhagurukane tugendane naryo. Haleluya, mwemeretse guhaguruka. Haleluya. Ndashaka ko uyu mwanya nugera uze guhagurukana kwizera gufatika mu izina rya Yesu. Twabyumvaga Ibetaniya ngo ageze kwa Lazaro ngo aramuzura maze 4. Tubyumva tutari tuhahagaze, uretse kwizera ijambo ry'Imana nk'uko tuvuga Bibiri tubwira ngo byahometswe n'Imana. Ngo yageze ngo kuri Zakayo, ngo yageze kuri ako kana ka Yayiro twarimo dusoma, ngo yageze ngo ahindura. Tukabyumva tukabyizera gutyo. Ariko noneho ngewe n'abana aba nta hantu wategera Bibiri kuva ahangaho uzi Rusororo kaza gukora ubushakashatsi.
hari nabo mpora n'abashyitsi badashira, bamwe bati mba numva ngiwe rwose bidahagije kubyumva, mpora ndi muri karibu ntibabana naba babana naba. Ariko haleluya barokore mwaje gusenga we, ntabwo uko asanze ibintu ariko abisiga kirazira. Himba warucogo yongera umugira akabando, himba wagenderaga mu bunyerere shikama uhagarare cyane. Niba hari umusozi wari umaze kukurenga ubwira turiyita iki imbere y'umugaragu. Koresha intwaro yita kwizera. Umukobwa amena ibyombo ngo hwa, ndabyuka nisume nuko njyagenda nise kumena ibyombo. Ati wa mwana mukuru aravuze, ninde se uvuze? Ati Bowazi. Ingwiki nindakubaza ni kumena ibyombo ngo wa mwana mukinga aravuze. Ubwo hagira ngo ni pereza ashaka kwica. Ati papa Bowa, ati Bowazi aravuze. Ntabwo niwasanga avuze kuko ndamwegereye. Ni Bowazi. Che Nubuse muko ntubavuze hehe? Ati njyamamagaye gutya turebana, sinzi ibintu bimbayeho. Numva rero nkubwire, nibi byombo ni hafi 120,000 ni nyoko bujana nibikureho vuba. Ati wasize ikintu mbaye nibyo birakure. Nubuse ko muhamagara avuze, uzi shitani y'umukara uzi shitani tugendana nayo, ushima Imana uti Imana yabikoze, umwana yakize wasura ugasanga ageze kuri 45. Y'umuriro watanze nishimwe n'ituro ryishimwe. Naje umwana arembye, Imana dufite Imana, umukozi Imana aramwe umwana wangira mukijije nanze ituro. Wasubira mu rugo ugasaba ati mama umwana ntigeze arya. Ujye uhagara muri wa mwanya wahamirijemo Imana. Imana yacu ntabwo igitsindwa, ntabwo Imana yacu igitsindwa. Ujye ubwira abadayimoni uti mwumve imbere, mwumve imbere, natanze ituro nashimye byarangiye. Icyo yanditse yacyanditse, nugukira ntabwo ari ugupfa. Yerukana amajwi buri munsi, amajwi kucyo hagacira amajwi y'abazimu kurusha ijwi ry'Imana. Riza ari rimwe ariko rigakubita ya majwi yose. Zamurira Imana icyubahiro, zamurira Imana icyubahiro. Ijwi ry'Imana riza ari rimwe ariko rigasenya ya majwi yose. Iyo dufite kwizera kwa Yesu tugira ubutware. Haleluya. Ndagiye nambaye tiriningi nari sohotse isume numva nyirwo rusaku rw'ibimenetse n'ibiki. Mwabarokore mwe, ndangije shyiraho n'ishati nayisohokanye n'agasenge nicara aho ngaho hafi y'ikiraro cy'inka za nka nubwo zari zarapfuye burya ngo nabipfira gushira, hari imwe yari yarasigaye. Nica ruhande rw'iyo kiraro. Nese mukobwa aho yakumviye iryajwe niyo yahise ahagarara. Nese nibura wavati n'ukuri kw'Imana ati Bowazi avuze, ntiruse ko nyina muhamagaye yavuze. Ngiye kumva mbone wa mwana arasanze aho nicaye ubwo nk'iminota hafi nka 20 hafi 30 iciyeho, nubitse umutwe mu maguru agira atya ngo papa ni devota yanyimya amata. Ni ngwiki ni devota yanamwatsa amata yanywe atadedemanga atacicike. Ndahaguruka. Komera Imana amashi cyane we, komera Imana amashi cyane we, ibipfubya. Ndahaguruka mpagarara nyane hase umwana wanjye naravuze. None se Bowa nivuga papa nivuga mama. Ni n'umuntu ufite agahanuza agasharupe mwe bako agasharupe. Murabasiri muri mugendana agasharupe. Mereza. Mushakire n'igitenge hafi aho ngaho. Mushakire n'igitenge nanga ubuhamya ntanga ingero. Ubwo ishati uko ni mukubaza umwana asubiramo ishati nyivanyemo nyifashe mu ntoki. Ndasaze wa mukobwa wahagaze ati sinarimbi kubwiye Yesu ujya ngo nari ko nakubeshyaga. Ijipo yose arabayizamuye ikarisijya hanze. Ni nyine ntimanurira ijipo nubwo wabimbwiye. Ati wane nabikubwiye. Sinamwitaho. Habura ufata undi. Ishati nyivanyemo umukobwa ijipo yanitse hariya. Ndangije ishati nyifata gutya n'umwana wanjye aravuze. Imana we ni Bowa nivuga inka ibiraho byose ndabizana. Vuga nzajya ku ishuri. Vuga ngo mama yagiye aragaruka. Imana ibikora ku wa gatandatu batagiye ku kazi. Abajyaga bambwira
mwaramutse papa Kiragi, bicaye aho ngaho. Yesu ni mwiza, nawe yashaka gukora ikintu, arabegeranya we, arabegeranya. Iyo ashaka gukora ikintu arabanza, abari mu ntara bagataha, abari badafite randevu bakavayo, abatazifite akazi bashakira, kugira ngo hari abantu Yesu badashaka kugira ngo bazabyumvisha amatwi, cyane cyane abahakanyi. Abanza kegeranya abahakanyi, akise birazashaka we, byararangiye. Nimba bari ikibuga ariho bakoreraga, baraza muri dote. Maze nanjye sohokana na ya shati, ni Devon umwana wanjye aravuze, yabaye nk'akagoryi nanjye nabaye gutya. Ubwo mba ndasohotse nanuza na ya shati, sohokanya na porotayi, ndarangaza. Devon ari inyuma yanjye, yajipa yayizamuye umudugudu wose. Nayiwa data wandi mama nitani mwasa muri batubaye ikite kandi n'umwana wanjye aravuze, naho Devon aravuze da, aravuze we, aravuze da, aravuze da, aravuze. Inkuru ziramamara ko umwana wanjye avuze. Ese murabyumvise cyangwa muraza kubaza inkuru ngo abantu babyumvise nibazamurira Imana icyubahiro? Hoya abantu babyumvise nibazamure haleluya cyane arahepfo. Bitabyanye ko nde budafashwa. Imana yavuga ngo yavugishije ibiragi ukamera utya. Haleluya. Kandi tugiye guhamagarira Imana ibyawe. Imana se muzayibona gute? Imana se muzayumva gute? Mutegereje hari undi uzakuza nyuma yanjye se? Umwe aravuze ngo ufata ihene yifata igihe biba. Wakumva ibi bintu nyuma yaho ukaza kuvuga ngo wari ku bundi Imana isite we. Umaze kumva ko yavugishije ibiragi ukabaza ngo isite. Ukimara kumva ko yazuye akana k'umupfakazi ngo Imana isite, uko ni kwa gutakaza kutizera. Mwene nkuru ntabwo Imana ikorana nawe. Ndazengurutse induru ziravuze ati mama Gasaro we, abo nabo twaduturanye. Ati pasiteri arasaze, bazi kubishyiramo neza, ambaye pasiteri nari n'umuniki. Ati pasiteri arasaze, ati pasiteri ndeze, ati papa Kiragi, ati disere kitubabaje asaranye n'umuja we. Ati dore ngo abari aho bageze, yazamuye ijipo, umwe arimo aragenda avuga ngo aravuze, undi ngo aravuze da. Ariko se Mana, hejuru y'ibiragi ushyizeho no gusara. Hejuru y'ibiragi ushyizeho no gusara. Imana itakumwakuye mu bantu ngo yeranje igira akani gukorera, ikakurekera mu kibuga cy'abari abantu babashigitse gutya. Ariko Mana, hejuru yo gusa y'ibiragi ushyizeho no gusara. Mu kugaruka umukobwa ntanga imbere, abari mu isoko rya Biryogo babarakora ku paruwasi ya Masaka barahamagaranye nk'ikintu cyari kibaye ako kanya, nk'isoko ry'Inyarugenge wagira ngo baje kugura, ryari ryuzuye aho. Nose bigenze biti? Ni inkuru yari igeze ku barokore, ushaka inkuru yihuta uzatuma barokore. Ndabivuga ngiye se ko hagira ngo araho babatijwe ahandi hagasigara. Abwiriza neza ariko batigiraga arya. Nujye uri kintu jonjora. Wese kutaje ngo ubyigire. Wasetse nasaza tewe, shana ukuri ko Imana sosanga n'ishati yashyize hejuru, umukobwa ijipo yayizamuye. Nimba hari ibyo bakoze Imana ikabibakojeje isoni. Umukobwa nanga kugaruka, mubatise muko ubakiwe na shobuja. Ati mwese, ati wa mwana waravuze ati ngo iki? Ese manuriye ijipo. Atarye nayizamuye. Iminota 30 yari yamanitse ijipo agenda arye. Yiyibagiwe. Ubu yabaye umudamu, hari igihe ajya yumva mbivuga ati nanjye mba nabivuze aho ntuye. Yari umuza umunyakibuye. Kinakoze ahantu umwaka abana batavuga, bana nabo bamaze imyaka 8 baravuga. Urumva nawe yari umunyamugisha. Yakoze ubukwe ndabutaha ndiranje ndaguza ibyo atari kuzabona bibona muri ubwo bukwe. Imana irahari, irakora we, irakora. Arambwira ati papa Buwaze, twafatanyije ishimwe ko abana bavuze ari ngi ubyumvise bwa mbere ngiye gukora ubukwe ntihagarara. Ngira madamu ni ba Marene wa Devota ndigira vuba. Hanyuma aragaruka ati subaye icyo nashati, wa mwana waravuze ati ngaho. Ati numva disi ko bahahamutse, ati si kiragi kiravuga. Ati mwese wa mwana wa Etienne aravuze ati. Batizwa ko hatari kure.
ko ntati cyagombera, urugo rwari rwuzuye. Babyiganira mu muryango, abafite agatege bakazamuka nk'ikintu kibaye, igipangu bakagwamo imbere, basanga umwana wo twamusize ashaka. Imana igira neza, mbareke mbabwire baroko, ni ukuri ko Imana tujye gusenga Imana, ni ukuri tugiye kubahamagarira Imana, ni izina ry'Imana ngiye kubahamagarira Imana yo mu ijuru. Navuze ngo niba utizeye ndakwizerera, niba utazi gusenga umunsi ndagusengera. Ngiye gusoza tuzamuke mu mavuta yo guhamagara Imana. Fata umwanya wo kubwira Imana igira ibintu hindura mu izina rya Yesu. Kandi zana abantu za ntebe turazishaka. Ishira ibintu bigiye guhinduka. Bwira umuntu mwegeranye ngo ishira ibintu bigiye guhinduka. Oya ndabona utari mukuru bimubwira, mubwira neza ngo ishira ibintu bigiye guhinduka. Haleluya. Twebwe turareba imbere ntago tureba inyuma. Barahuruye, abagore baricaye cyagitenge, wa munuza barahuriye bamaze guhurura, wa umudamu witwa Mamanita ati mwigireyo ibi bintu bibaye kuko Mana yanjye twakumirwa. Yewe abantu ibyago bya YouTube yari taraza, wari guhingukira bwa mbere yari kuba amaze kugura indege. Ahereye kuri iyo filime nkuramo ishati, umukobwa yagira atya yari kuzagura indege. Amavi yuzi yari kuzabona hayashyira. Yari 2013. Hanyuma rero uwitwa Mamanita ati suko ko aravuze ati Boaze ati Mama Gasara atahaha hagarara inyuma y'ureko nta wundi mwana uhagazeyo. Hari kuzi ikintu cyabaye kwese akora ikintu abantu ubwenge bukabura. Yesu ashobora kugukorera ikintu bakubaza izina uti nitwa Verediana. Uzi aguhaye akazi n'iminsi umaze utagafite. Uzi uramutse wumvise uti kontra ya burundu. Ariko wakomeye Imana amashyi we! Imana nishimwe. Uzi uramutse ugahawe ati ntuzajya wandika binjira n'abasohoka. Umushahara ni 500, imodoka igutwara izajya ikurikira ni no kwivuza n'ibiki. Hari umuntu Imana yigeze niba ari mu n'ubuturage hose imbizi Kacyiru hariya baraza baramubarira miliyoni 100, umuturage utari warigeze utungana na miliyoni 2. Aragenda ati bakubariye 100, ati yego nyine ni mumpereze. Baratangira kakamashini kabara bati ujye ureba neza, bati miliyoni 10, bati hamaze, ati ni 20, bati bageze kuri 50, ati nayo nayanjye, ati twavuze ko ari 100 tuza. Agere kuri 60, nayanjye nayo se, bati se mushake sekretari bamuturishije, bati ntacyo nditonda. Agere kuri 80, abone wa murundo yarayafashe se ko yahise aterwa no gusara amafaranga. Agenda ari muri amafaranga ngo babuze aho arengeye. Agenda ari muri amafaranga banki irayisubiza. Umuntu ngo asara gutyo na n'ubu. Uramutse kugira ngo Yesu atabanje kugutegura, induru wakoma twagukira. Ngo bageze kuri 70 ati yose se nanjye ati tuza. Bimwanga mu nda atayiwe ati abonye za 5 ntazi ya 2 irimo. Amafaranga sekretari ati mumureka agenda. Amafaranga kuva ubwo sinzi icyo banki yayakoresheje. None rero Imana yagutunguza igitangaza ukumirwa. Hari abantu Imana igiye gutunguza igitangaza nibazamura haleluya cyane. Yo! Imana ishimwe. Muri riteraniro niba numva Imana yamanutse. Haleluya. Va ku giti Imana yamanutsira ahantu. Yabaye umuheza nguni. Hari indwara ugiye gusezerera. Shingiye
ku cyo Yesu yakoze nawe wumvise n'amatwi yawe. Hari ibintu ugiye gusezerera mushumba wanjye, hari ibintu tugiye gusezerera ishiru, hari ibintu tugiye gusezerera mushumba wanjye, hari ibintu tugiye gusezerera, hari ibintu tugiye gusezerera. Ndahagarara n'umushumba muri amavuta, hari ibintu tugiye gusezerera mu bantu b'Imana. Haleluya. Taxine vone meni taine venegota sheni ekotre devo aisire boni agrai tevayi teshine grere. Si ukwihamya nyuma yuko abana banjye bavuga ibyo yankoresheje nibyo bitumye mpagarara ahangaha. Iyo za Kibungo yewe ubwo si ibya hano wabe nabya hano nyibona abana banjye ko bavuze ni mubanzanire kwizana nk'ibisazi. Nabona hari binaniwe n'isengesho ntizana ayo mazi nkasuka, najya no kumira vumba byose ni by'Imana afatanya nizana. Iyo utizeye uburyo bumwe wizerera mu bundi. Abana banjye baravuka, mama Gasara atari ko sibuko ko nibyo mureke nanjye muhamagare ati buwati. Mama Gasara ati mama Anita we Mariya w'ikibeho barabagatolika nyine yara ati buwati ariko kuko ati mama Anita we ati Mariya w'ikibeho. Ntumbaze Mariya niba bikibeho, ntumbaze ibyo ari byo. Umuntu wese yahise asenga Imana cyangwa se ashimira Imana uko ayizeye. Abadive bavuze Yesu abisilamu ntumbwire ngo hari hamudo sinzi ibintu, bose bari aho ngaho. Ni nguko umwana wanjye aravuga inkuru zigera kuri nyina, cya gitenge kiri hehe? Igitenge kinzanire mukobwa mwiza. Ariko hano hari Imana cyane ayihari, hano hari Imana igiye gutabara cyane ayihari. Haleluya. Hafi ya Mukayitiyeni sinzi wamwe yati mamba ati washinguka inyuma. Nibiki byabere hangaha ameza ati nibiki byabere hangaha. Abaje gusenga Imana irakora cyangwa ntabwo ikora. Abaje gusenga Imana yishyura amadeni cyangwa ntabwo yishyura.
abaje gusenga Imana itanga ibibanza bakubaka cyangwa ntabwo bubaka. Aravuga avugira imyaka 8. Haleluya. Ariko buriya muje kungurira akabombo butanazabazana. Nahantu barajya na hamwe hora babasaba ku mashuri niho ya. Ariko rimwisha mukangura akabombo ka Senkani. Mushunza. Haleluya. Bare ngendana nabo batese kuko mwagiye murika kubeshya. Wavuze ko hari abumuturanye ni nabanje ariko bihabanye Imana igiye igishyiraho akantu gako kitwa tasiyo. Imana igishyiraho akantu kitwa ngo n'ikindi gihe. Burya Imana nayo igitanga igikuta no kwitaba. Tagasuzuguro. Aravuga abari aho bose bati nubwo wa kabiri atavuga iki cyonyine kirahagije. Mana ya Isiraheli, burya Etienne ari umukozi wawe. Hashire cyumweru numva bazindutse. Nabaze iminsi yavuze kuwa gatatu wundi numva bari muri saro saa 12 hafi saa 11 hafi n'igice. Bararwana umwe ati umva muni yanjye umva barimo baragundagurana sohoka nirukanka. Urumva umukuru yari yaranavuze. Ni boa ni kuri mukurwana n'umwana. Ngo papa ngo nibyukiye kari ngo nifatira telecommande. Umva umwana uzi kuvuga telecommande warumaze imyaka 8 utavuga. Ababyeyi barimo hano barimo barabyumva cyane. Intimba. Hari navuga ngo kuruta urubyiruko. Kugira umwana ibyishimo by'umubyeyi no kubona umwana gusekera umubaza agasubiza. Yagira n'ibyo amena ukumva urishimye. Ngo none papa ngo nifatiye telecommande ngo nibyukiye kare ngo none yakina imaranyiyenza. Wa undi nawe usigaye utavuga nyine ntegereje ko azavuga. Wari ikiragi wari usigaye. Ngiye kumva numva aravuze. Ngo rata papa ngo ninjye wayimutanze. Kina n'Imana yakwihe gisuzuguro hana. Mu maso ya mukeba we. Sha tujye guhamagara Imana akakanya. Igira ibintu kunkuriraho. Igira ibintu kunkuriraho. Igira ibintu gira guteye ngo kutavuga. Ugira ibintu gira gute. Imana igira ibintu cyaha cyangwa ibireke. Wagira ngo amasezerano n'imigisha iri imbere yawe uzapfa kwibona uhagaze nk'ivaze. Kuzarwana uzashega uzagira gute ibyangombwa n'igipfusi kikazamo ati dayimoni ndakwereka ibyo kuza imbere y'Imana mukayiterekera nk'abantu bagezeyo mu izina rya Yesu. Ubwo rero Mana urumva ndabiguhari urabishoboye. Ecyore iyo mode yaje ryari ndabiguhari urabishoboye ibyo ni biki? Umva Imana uzangana Imana izerekana nkuko igusanze. Ni igusanga umeze gutya izaguha ubuntu nyine butuma utagumya kuvuga cyane. Haleluya. Baravuga ngira nyina yahise abyuka ati ibyo ninde numvise ati ntiyakine nawe aravuze. Aho ho yaraguye muri koma. Ndafata ndahongeza ashyira hariya mu kanya gatabaragarutse. Butaracya neza ku rugo rwa mbere nkakombanga bati se habaye iki? Ni n'uwa kabiri aravuze. Bati niki ni wa undi naravuze nawe. Umudugudu isaha imwe nari ngeze epfo hano bita muri Nezerwa ndi muri naravuze wa ndi wa kabiri nawe. Ngo iki? Naravuze ye. Abana banjye bavuga gutyo bavukanye ubumuga bwo kutavuga. Shayi ni Imana nushaka kwikomera amashyi neza witonze. Iyi ni Imana wumvise, iyi ni Imana igenda, iyi ni Imana ivuga, iyi ni Imana ikora, iyi ni Imana ishobora byose. Tila yasomene fonetaya. Ibyo bakuvuga byo bitinyuma hariya. Ibintu udafite mu ruhari, ibintu wumvise utigeze unumva bisa nk'ibigusenya cyangwa bikubiza gukomeza, jugunya muri mondisi. Twasanze Imana
nta mwanya igira wo kumva ibyo bakuvugaho, ahubwo twasanze Imana ifite umwanya wo gukurikirana ijambo yakuvuzeho ibihe n'ibihe. Iki se wazumbwira iki? Narabonye Yesu. Haleluya. Batangiza mu ishuri baragiye bati baravuze ntibaravuze, hahandi hasi muri bebe bagize imyaka 8 baragenda bakwita uwa mbere ishuri ryiza ry'i Masaka, ikigo cyo kwa Masera, cya kigo cyinjiramo abantu nyine babana b'VIP. Kuva baragenda kuva batangira bageze mu wa kabiri secondaire niho bageze biga kuri apayeri. Umwana wabaye wa kabiri hari ugeze wa kabiri ararira, ese kuri mukuri mwarimu yanyimye amanota yanjye arayiba kandi ntabimubwiye, none nabaye wa kabiri. Ntituza nta kibazo, ubundi ni uwa mbere mu kibuga. Narabimenya najyaga ni inzozi ndimo ndarota, isubu kuko bizakomeza se bazaba cyangwa se nakana Imana isakaje kwerekana mu misi ya nuko. Hakaba harimo umuntu wanjengereje muri iri torero ryacu rya DP, aranzengereza we kandi w'umushumba, maze akumvisha abantu uburyo kinkorana n'abadayimoni. Hari kuriya umuntu uvuga kuri ukabona yavuze, ukabona ngo arahishorerwa, si imbaraga z'abana be yatanze. Yazanga mwamubwira uti hari umuntu turika ikavuga uvuga Imana neza, bati guse ninde, bati umuntu bita Tiyene, bati hasi n'amaso mukigere kureba, bati kubera ikizi uriya n'umudayimoni. Yatanga n'ingero abana babiri, umutabyemera n'utari mu mwuka, kandi none umushumba hagaranga akagira icyo avuga nta icya batabyemera ni bake, bati kwa kwitigisa kose se. Icyo mbivugiye agize ibyaga Imana imurindirira imbere gato. Abana banjye bagiye kwiga bigana n'abana be. Urumva bigana n'abana be, cyagiye ababyeyi mugunduka mwagiye kumvira abana banyamanota nko mu mpera z'umwaka, mbona nawe buri afite abana bahiga, sinkamenya ahubwo ko bigana n'abanjye, yicaranye n'umudamu. Maze murabizi ko bahamagara 5 ba mbere, maze tica wabo akabanza akabisobanuraho neza ukabivuga, ariko mu mvugo nziza y'iki gihe. Hari abana bavukanye ubumuga bwo kutavuga, Irakoze Christian Boaze, Iradukunda Clement Yakini, amazina meza. Ibizaba byiza Imana bitegura kare. Nta ni wita umwana urubyogo rudomoro n'ibiki byose azaba urudomoro ngayo nguko. Nabanyirambete azayagenda avumba. Hanyuma baravuze ngo uwa mbere yabaye Irakoze Christian, umwana Imana yakoze igitangaza, yakoze neza kurusha abandi kandi niyakiza. Ababyeyi barahaze bamukurikira bavukana, Iradukunda Clement yagize amanota 98%. Ababyeyi be barahari, nahita nibuka wa muntu ndebaho yicaye, ni ndahari ndaje. Umva hari igihe abadayimoni nawe ubakandagiraho gato uti asiki, iyo ugenda gutyo uri mu kuba hasiki, arahaguruka ati nabamukuru bese nabanyirasenge, nabyibwirije gutyo mu gusubirayo sinasubiye aho nagiye, nakikiye negera aho yari yicaye na birote nzifashe guri. Muraho mushumba ati barabana se ni bamwe banjye batavugaga. Ese baje kuvuga rye nge narabyumvise ngira ngo niho ya ntabwo ari ukugira ngo baje kuvuga. Ni babaye ba mbere, ni baje kuvuga ni babaye ba mbere. Shamureke mbabwire uretse Yesu wenyine ukiranuka. Awe. Ubwo se yasanga nikaraga nshinze iryinyo kurindi ubwo nari kuritaha. Yesu ni ukiranuka wenyine. Arandi bati none se ni uko nyine. Ibaho ubwiza suku birata, ibaho uburebure, wagira ngo ni hahandi nyine iyo gihera navuze. Ndagenda siga ngira ngo ngize hari icyo ngiye kumubaza nkabanza nkararama, cya gikombe kiri hewe domeranya. Ariko papa wowe wagyure do uzi ibintu Imana ikora.
ndabona mutabyumva reka soze. Uzi ibintu Imana ikora ngo nikora ibitangaza bitarondoreka. Haleluya. Baravuga bageze mu wa kabiri, nyirarume azaveyo ngo ayo mawudiyo y'abandi bana mufata mukanyohereza ngo abana baravuze. Ntibaravuze. Tubajyane ku ntuzi Nyarutarama baruhukira na birote zabo ndazitwaza. Ni dore ngaba ariko ni hari ikibazo. Bati kizi ko bambwiye ko bavuga. Ni ikibazo bafite, ntago bazime kuvuga mu Kinyarwanda. Bavuga iki? Si ni Cyongereza. Bati nanjye nicyo nzi. Habariyo agahinda kanjye nuko nta nakamwe nzi. Nimba baranamvuze ntabyo namenye. Sha ibintu Imana ikora. Azana iki New York, bazana iki aho biga ku kigo cy'Abagande. Abagande urabizi n'Icyongereza, batabana kwavuga Icyongereza neza bakakivugira mu mazuru. I sent souvent justifier notre vence. Aho magaze nkumva ndi Yesu we nawe nkicinye cyara nikoca. Hari igihe Imana iza ku buzima bwawe ikagira agasonga ikuraho, ukabyumvira ahantu ukavuga uti uru ni urutoki rw'Imana runkozeho, ntabwo ari urw'umuntu, ntabwo ari urwa masenge cyangwa mama wacu, ni urutoki rw'Imana. Haleluya. Ariko ndataha turataha turagira, ariko tukiri aho ngaho ndamubwira nti yewe ntibaba n'abambere, ninazanye birote ariko nawe yaranje asubiza kandi gakwazi. Ibyo kuba abambere byo bo si gitangaza, ninge bakurikije. Haleluya. Aho ngaho utsikiye uwishimye umwanya tubanza ari hembe banterereje, warebye Etienne wasenge birajye bikavuga, uwitsamuye bati wajye kwa Etienne akagusengera. Imana iramanuka ihita ihindura ya mvugo ya papa. Murumva ukuntu Imana yije kw'iby'isanze itabisiga. Uravuga ngo baragusebeje ntuzabona aho uca, izagusebura. Abantu Imana igiye gusebura ntibazamura haleluya cyane we. Izagusebura. Iki se kwa izaziri. Papa Boaze ni karame. Sha twaremeye, Abagatolika barakijijwe, Abisilamu bati twe twagira ngo ibyo bavugaga nibyo. Imana iramanuka irahindura. Mama w'abana najyaga mbaza inkweto nizankweto wazirebeye ntabwo za garde-robe. Nese yapana ubu sigaye mubwira ningiye mu Mutara mu giterane cy'iminsi 2 nzagaruka ku wa mbere. Imyenda yanyu mwayiteguye? Sheri uzambara yiheshu. Ni sheri nzambara imwe y'icyatsi. Shushu waretse ngakurebera ya indi shu. Urazi Imana iyo yamanutse. Ninge mugabo wamvuga nabi akumva. Umva ikitenge gisubiramo kabiri. Uvuze sheri nguki? Hanyuma rero Imana yimanutse hari ibintu yica, hari ibintu ihamba, hari ibintu ikubura, hari ibintu yigizayo, hari n'ibindi zana ikabibusanya, umuntu akitwa umuntu, akitwa umuntu w'Imana. Mukubitira Imana amashyi menshi cyane, muyivugirize n'umuntu. Tugiye gusenga, tugiye guhamagara Imana, tugiye guhamagara Imana, tugiye guhamagara Imana. Abana banjye baravuga, wari ufite ideni, wari ufite ikibazo cy'ubukode, wari ufite, aho niho tubonera Imana. Nimukange ko Imana sinzi abantu bajya kuvuga ibintu byo muhora. Oya, iyo twijuje nayo imigisha yo y'Imana twagabanye ni ukudusubiriza ibyifuzo tuba twazanye imbere yayo. Ubu basigaye batera agasaku kumva nyina. Hahanye nababwiye ngo umwana w'umuntu ni hatararibagirwa. Ukumva mwategeye naho nyina. Umva hanze uruvuro urusaku. Imyaka 8 nta nuko dedemanga asigaye. Ariko Boaze na yakire ujye hanze. Twajya ngo ni inyoni ziri mu giti. Nari ndyamye murankanguye.
niba udasengeye ibisubizo hari igihe Imana igushyiriramo ibizaku. Haleluya. Ntabwo nkwiye kujyaniganye. Twigire hejuru, tuzamuke tugiye guhamagara Imana. Curanga neza. Nzajya nibuka yukwihora imenya. Tugiye guhamagara Imana we. Ifite umutima nguko igino gishibinkwire umunezero n'umubabaro byose abizanira mama umunezero n'umubabaro byose we abizanira mama amahafi ndetse burimo kandi anjyenera ubuntu bumwe ajya nyikorera niwe data kandi niwe Mana. Kwajya rero uku kwajya tujye ajangamira muri byo buri munsi sazanjambibara iryo ni isezerano y'Imana buri munsi sazanjambibara iryo ni isezerano Mana yanjye tekomeza ayiwe gutaramire tujye guhamagara Imana we ayiwe mpore nizeye ijambo wambwiye sinkabure kumbaraga zawe no mu bikomeye biri undamurira amaboko yawe undamurira amaboko yawe umembaraga ku buntu bwawe kugeza uzaza kunjyana umembaraga ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kunjyana hafi ndetse burimo anangerera ubuntu ajya nyikorera imitwaro kandi niwe data kandi niwe Mana kuko kwanjyanunga burimo ajyanamira muri byo byose burimo sazanjambibara iryo ni isezerano buri munsi sazanjambibara iryo ni isezerano yarasezerano Mana yanjye tekomeza
imbere nizeye ijambo sinkabure kumbaraga zawe bikomeye Imana nishimwe ubimbaraga ku buntu bwawe kugeza uzaza imbaraga mana ubimbaraga ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kuntwarira abasore ubaha imbaraga abakobwa ubaha imbaraga abagabo ubaha imbaraga mana we yego ubimbaraga mana ubimbaraga we ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kuntwarira duha imbaraga ubimbaraga ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kuntwarira mana no mubi komeye biriho udamburira amaboko yawe ubimbaraga ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kuntwarira ubimbaraga ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kuntwarira imbaraga ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kuntwarira zamura haleluya cyane abantu baje gusenga zamura haleluya cyane ongera uzamure haleluya cyane we yivuge mu ijuru bayumve zamura haleluya cyane we tutelebo desasovo shenita ya bonevoya desasore revaya umuntu wese mu mwanya wahagaze tugiye gusenga umuntu wese niyitekereze amenye icyamuzanye ko ari ugusenga tugiye gufata akanya gato nagusengera ariko ngo nyir'umupfu injira hantu hakubabaje cyane ubu buhamya n'iri jambo ntabwo byasiga ubusa kereka wazanye amatwi atumva kereka watakaje kwizera yewe mukobwa bazinze yewe mama bavuze bati mva rurasenyutse noneho ndashaka itariki yo kuwa mbere umunsi wo kuwa kane hari ibintu ubwira Imana uti Imana rero maze kumva ko hari ibintu wavugishije menya ko hari n'umwana wazuye wari wapfuye ibyo byose ntabwo ibyanjye wabinanirwa tugiye guhamagara Imana haleluya haleluya baje gusenga navuze ngo hagara muri pozisiyo yawe neza witegure kwakira ntabwo ari we nyirandushye ntabwo ari bazahora umeze nk'icyapa bandikaho no si wo mupira uri mu kibuga kwiye kuvamo hakinjiramo undi tansini imene tasha inebeni faya iri torero ndimo ndabona Imana igiye kurisukaho amavuta ku
rwego abantu bazaryifuza. Yeee, ndimo ndabona Imana imanutse hano Ishiru, ibintu birahindutse. Tesale fone fayini garayi, hari abagiye kukubyiga nuticara neza ngo ukomeze inyicaro yawe, kuko imyanya igiye kubura. Imana igaruye icyubahiro cyayo hano Ishiru. Abankurikiye ababyumva ndatangariza amahanga ngo Imana igaruye icyubahiro cyayo hano hehe Ishiru. Y'abantu bari mu rugendo, mujye mwibuka ko muri iyo nzira habamo amabuye, habamo amacupa, habamo amahwa. Rimwe na rimwe bikakubuza aho wagombaga kujya vuba byihuse. Ariko ahantu nk'aho mujye mumenya ko Imana ariho iri. Ahantu nk'aho mujye mumenya ko Imana ihakunda. Rubyiruko korari nziza yacu, ahantu nk'aho mujye mumenya. Kandi Imana irambwiye ngo hari amasezerano yihuse Imana isoreje abantu b'Ishiru, kugira ngo abantu batazavuga bati ibyo ni ibiki. Igihe wayabwiriwe hari ikintu Imana ikoze. Hari amashimwe mashyashya, hari ibintu Imana isenyaguye, hari abakobwa Imana yubakiye. Hey! Shale bonevo ya saso meni taine grayi lekite fayine gire. Hari ibintu Imana isohoje. Hari abagabo ndimo kubona ahangaha Imana ikuye mu kimwaro. Hari abagabo ndimo kubona ahangaha Imana itije umurindi wo kugira akantu igihagararo kikaboneka, igihagararo kikagaragara neza. Naho undi wagenda gusa nk'ububa umeze ukuntu, hari ikintu wikekamo, ibyo ngibyo Imana irabirangije. Zamura haleluya cyane we! Hari ibintu mwumvise, murabyumva, murakomeza murabyumva, mwumva ko ibyo bintu ntaho byazabageza. Ariko Imana nkorera, Imana yanzanye, Imana ivugiye muri mbye nk'umutambyi uri imbere yanyu, ntuze kureba igihagararo n'iki. Imana imvugiyemo iravuze ngo hari ibintu ciye bimeze nk'agasuzuguro. Kandi kabiri, hari imvugo Imana ihinduye ku bantu basengera Ishiru. Hari imvugo Imana ihinduye ku bantu basengera hehe Ishiru. Tasire de takevovai. Amaperimeri yaraheze ahantu nko mu bushorishori, abantu bakire perime. Warire shere benevo enetaki de la sodene metai. Bino nabonaga bimeze nka perime byaheze mu bushorishori, andi kuvuga ngo Imana irabivivuye. Perime, ntuzongera gutsindwa, ntuzongera gutegwa, ntuzongera. Ndabiguhakaniye, ndabiguhakaniye ndi imbere y'Imana, ndabiguhakaniye. Uzayicyura, uzayicyura we, uzayicyura. Imana iravuze ngo uzayicyura, kuko hari amashimwe Imana ihinduye. Hari ibintu ihinduye bigutereye kukuzanira amashimwe imbere y'Imana. Haleluya, haleluya barokore, haleluya bazanye amatwi, haleluya baje gushaka Imana, haleluya bizeye we. Shasire la Stevine Gray. Turi busoze ufata ahantu hose urwaye, ahariho hose umbabariro hafate, kuko Imana yashatse kurema amashimwe mu bantu bayo. Umva kabiri ijambo yivugiye ngo nizateranyiriza abantu bayo ubu.
bwira umwegeranye ngo kuza ahangaha nabwo ni ubutwari. Bwira umuntu muri kumwe ngo kuza ahangaha nabwo ni ubutwari. Imana yakuzanye ahangaha irizi ikiri bukore. Kugaragara ahangaha utari mu kabari, utari muri za manyinya, utari hariya utibimeze biti ibihe byacu ngo uvuge ibihe n'iminsi, uvuge bitakureba, winjire mu byano uzambega imbogo. Hajyate byagenze bite ngo ukurikirane umwanya upfa ubusa ukawutaye uri imbere y'Imana. Mama, utura agahinda. Yesu arahindura, Yesu arahoza, amarira akayahanagura, igitutsi akagikuraho, Imana ikakwambika uburanga ukagira uburanga. Haleluya. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Komera Imana amashyi. Twagiye we. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ngo ayihindura neza. Dosiye yanjye Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi we, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye zacu zari zanditswe nabi, Yesu ahageze abihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, byari bimeze. Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yawe yari yanditse nabi, Yesu ahageze ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi we, Yesu ahageze ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yawe yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Yari yanditse nabi, Yesu ahageze ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Imana Dosiye yawe yari yanditse nabi we, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Dosiye yacu Yesu ayibonye Yesu ahageze we. ayihindura neza. Yesu ayibonye ayihindura neza. Yesu ayibonye ayihindura neza. Yesu ahageze ayihindura neza. Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yawe yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yawe yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yawe yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ayihindura neza. Dosiye zacu zari
izanditse nabi Yesu ayibonye ayihindura neza dosiye yanjye yari yanditse nabi Yesu ayibonye ayihindura neza Yesu ayibonye ayihindura neza Yesu ayibonye ayihindura neza haleluya we haleluya la tila sonne egene asivo shekita la landine fo ene etrai de sansovenia fo shege de fai oki distance leva otandile le santori vai shenite ke le voi negere harabana Imana ikuye ku ntebe imwe twita gasonga bugari iyo ubyumva ari gushimira Imana agabusonga bugari iruhande rwawe hari intebe ndende urakareba uzi ko Imana ireba nk'Imana itareba nk'abantu uzi ko ashobora kwishushanyiriza muri aka gashati keza kubw'amaso y'umubiri akakwereka batari ko disi uriya muntu naho ari ku gasonga oya niyongera yitere mu mwikirize buriya arabyumvise ongera uyizamure we Satovene takede shine gende fai ibyari bimurimo nabyo birasohoka ya haleluya iramubohoye iramukirije n'imandwa zirashya zirahira umva wo ngo kungune Imana igukuye uwo mukobwa uhagaze wowe turebana Imana igukuyeho karande ziwanyu ikintu cy'icyangiro uteretse ahantu hameze gutya uko kuma gutyo sitaye nibikonka Imana muyikomera amashyi mukuyeho abadayimoni bari bamuriho haleluya haleluya we shele taine fone de taine grai she divine grai e dila sine de vo taine fone de take de vai hari abantu badashaka bakabwira Imana bati ibyanjye urabizi n'ukuri wihangane ntihajya n'ubibona ubicishe mu buryo bwiza baba badashaka kugira ngo batunge urutoki ariko hano harimo ababyeyi si umwe si babiri bafite ikibazo cy'abana gikakaye bamaze gusa nkaho bajya muri cya kintu cy'ibiyobyabwenge kubw'uyu mwanya kubw'aka kanya Imana irambwe ngo ibakuyeho ibyo biyobyabwenge hereye kuri uriya wo hepfo ababyeyi Imana ikirije abana ibiyobyabwenge muri iri teraniro hano Ishiro hari amariri bahojeje si ukubura urubyaro si ukubyara ukamubura umureba birangana ndabeshye cyangwa ngo mbeshye umwana ukamuburira igihagararo n'inyito wamwitamo ikindi Imana hari abantu badepoje Imana irasinya irahire ngo itanze akazi muri iri teraniro itanze akazi akira akazi Imana nishimwe so verify the guide fire take the fire Imana iribikora kimwe nisiga ibindi cyane hano hari indembe twegeranye nano se hashika wagira ngo ni haniri ariko nabonaga marayika yamanutse agenda akora mu nda z'abantu akora mu nda nkabona ageze mu mugongo nkabona ageze hari umuntu ufite ikintu hano ku rutugu wagira ngo iyo yumvise yumva ko ari nk'umusozi bashyizeho icyo kintu baguteretseho Imana irakigutuye mu izina rya Yesu topi de la isovene fone de tiny grade je defy ku rwego y'uko urwara ku rwego rw'uko urwara indwara yo kwayura ukagira ngo nukunanirwa buri kanya
naho burya barakurangije ntuzongera kwayura ukundi. Imana yacu irareba. Hano harimo abantu batagusobanura uburwayi bwabo, banavuga ukumva ntubyumvise nta n'imbaraga bufite, ariko mvuga ubu burwayi buri ahangana muri bamwe muri twebwe, akantu kani mugoroba kakagera ukagira ngo uyu mvura yaguye, ugashishira ugashishira, ugashaka ibyo kwifubika, ukumva ntibihagije, kuva wajya ku mashyiga. Ye abo bantu nibagire batya mbabwire, ibyo bintu ni amarozi. Ariko twasomye ijambo rivuga ngo Imana itari bugire ibyisige, nibyo ntabwo ibisizi bikuyeho we. Ukumva ikote warifata ukumva ukagira ngo waraye mu mazi, bikajyana n'abandi bashyuha ijoro ryose ukararukuyeho. Ko numva Imana yamanutse kubohora, mwaba muri mu kubyumva namwe. Ubwo harazi ubyumva, uza kwizera ubyumva n'uwizeye. Imana imanukiye kugira gute? Kubohora. Haleluya we. Harimo umuntu uri hano ufite impaka n'abantu ntara y'Iburasirazuba. Imana ivuze n'Iburasirazuba, Kibungo, Mutara, harimo impaka. Izo mpaka Imana iragira gutya, Imana irazirangije. Komera Imana amashyi yo! Imana izo mpaka irazirangije. Wegura telefone umuntu w'Imana yahanuye mu izina, ako iyo bavuga impaka mwumva ari bike, ko ari zazindi Yesu yazarinda agaruka zitarashira. Yereka Satani iyo yahagurukanye ikibazo kirakomera. None Imana yavuze ngo irazirangije, ukumva tugiye gusenga. Fataho urwaye, twazamuye isengesho. Fataho urwaye soze, fataho urwaye yaba mu mugongo yaba mu nda, fataho urwaye ibibazo. Yesu turuje kuseresha inegere yaje kubikemura. Twasanze Imana itari bukemure kimwe ngo isige ikindi, ahubwo twasanze ibikubagamiye byose mu kwizera ufite iri bubukureho. Data mwiza, mu izina rya Yesu Kristo rifite ubushobozi n'ubutware, twatangiranye ijambo rivuga ngo guhura nawe bigira umumaro kuruta guhura n'abantu. Mu izina rya Yesu, ikimenyetso cyo guhura nawe kandi ikimenyetso cy'ubushake nuko twaje imbere yawe, nuko twicaye ahangaha, nuko ahangaha nta sosomi ihari, nuko ahangaha nta mituweli ihari, nuko ahangaha nta kindi kintu gihari cy'ikiguzi cyatuma twicara ahangaha, ahubwo ni imbere y'Imana ishobora byose. Rero hari abagabo, hari abamama, itorero ryawe twese turi hano turabundagaje. Mana, twasomye ijambo rivuga ngo uko usanze ibintu siko ubisiga. Ntukemure inyatsi ngo usige uburwayi, ntukemure uburwayi ngo usige delasenemenitayine, icyangiro byose ubiteye vaya, ubikemure. Kuraho imbaraga z'abadayimoni, senya inkuta z'abazimu, kubitira kuri imyuka itugenza. Abantu bahambiriye ubahambure, abo bataye mu nzuzi bavaneyo, abo bajyanye mu marimbi bavaneyo. Turabohora, turabohoza ubuzima bwacu, turabohoza ubugingo bwacu, turabohoza ubuzima bwacu, turabohoza imibiri yacu, turabohoza ubugingo bwacu. Pepu katika jina la Yesu. De chassene menitando chene contre de voine shine tokire demando ya shanta. Ishurira abantu madeni, kura abantu mu bushomeri, bishurira amadeni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kubitira imyuka mibi, senya imigambi y'imyuka mibi, kubitira kuri bitugenza. Shelata kisevaine, senya karande, kubitira karande kure, kubitira abadayimoni no kutakira, kubitira abadayimoni no gusenya. Dufashe mira imyuka mibi, ibyigenza n'ibyikwega byose turakubita hasi mu izina rya Yesu Kristo. Turakubita hasi, turakubita hasi, turakubita hasi. Twirukanye imbaraga z'abadayimoni, twirukanye imbaraga z'abarozi, twirukanye imbaraga z'ubutinganyi, twirukanye imbaraga z'abazimu, twirukanye imbaraga mbi zose, twirukanye imbaraga z'ubusambanyi, twirukanye imbaraga z'icyangiro, twirukanye imbaraga zo kuneshwa. Turacogoza, twiyaturiyeho umugisha. Duhamagaye Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera
duhamagaye Isiraheli, duhamagaye gukurwaho abadayimoni badutaye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Turamenagura ibibindi by'abadayimoni, turamenagura nyabingi z'abadayimoni, turamenagura ibitereko by'abadayimoni, turamenagura karande zo mu miryango, turamenagura uburwayi bwose, turamenagura ndamenagura abantu bazinze ubazingure, aho babataye ubavaneyo, aho bashize mu ngatu zicagagure, uvane bari abantu, ubudodo bw'abadayimoni ubucagagure, imitongero y'abazimu yikubite hasi. Shene kotre de taskiava enelais grace devo shene taki de mando ya shine kubitira kuri myuka mibi mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu, imbaraga z'Imana, ubuzima nyabuzima, dusabye ubuzima, dusabye imibereho, dusabye ibifatika, dusabye kubaho, dusabye amashimwe, dusabye shidayimoni hotikire vaine, murekure ubutunzi bwacu, murekure imigisha yacu, murekure abacumi byacu, murekure abana bacu, murekure ubuzima bwacu, murekure mu izina rya Yesu. Nimurekure murekure ubuzima bwacu, murekure ibisubizo byacu. Marayika udutabara namanuke, marayika udusubiza namanuke. Abakobwa nibashingirwe, abasore nibashingirwe, abasore nibubake, abakobwa bashingirwe. Ducagaguye inzingo z'abadayimoni, ducagaguye inzingo. Dusengeye abakobwa bacu, dusengeye abasore bacu, izi peribe zizane mu izina rya Yesu Kristo. Twirukanye ibisazi, twirukanye umwuka w'ibisazi muri iri teraniro, twirukanye umwuka w'ibisazi. Pepo katika jina la Yesu. Imbaraga z'Imana, tugukomeye amashyi menshi cyane, tukuvugiriza n'impundu ko kuri Imana y'amahoro, mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Mukomere Imana amashyi, mwivugiriza impundu, twakira pasiteri. Amen. Haleluya. Ariko twongere dushimira Imana kwivuganye natwe.